Jesus, Jesus. No, not too much. Uzajya wirinda abasore batazagutera. Mwese ibyo byobijemo guteka nawe. Mba ndi kugenda guhereza impanuro nk'umubyeyi. Uri kumvuna rega. Mba ndi kukuvuna se? Ubu se wagize ko Sinakubyaye. uzi ukuntu njya niyemera ku bandi basi. Uzivuna navunitse ndi kuguterera inda. Papa. Hagarara mbanze usomeho. Papa njye. God have mercy upon us. Hagarara mbanze usomeho. Utagira n'umuntu duhura none nawe uri kuguma papa uhosha udugende. Kandi uratuma imenekaho ndaguhereza nyoko. Utangiye kuntuka ngiye ngo usige. Ninde uri kubwira ubundi? Papa njye urabizi ko nkubaha pe, ariko ibintu by'ubusinzi n'ubugumamo. Uzi ko ndiswe? Uzatuma nkubahuka. Urabizi ko ndiswe? Kuba uri papa wo ndabizi, ariko nyine nawe reba nyine ukuntu uri kumva. Wa mukobwa we uzaba ikizazana. Ejo bundi ugatangira wihaye wagera ku nyihaye imisizi wa mukobwa. Uri kumvuna tugende nyine tubanze dusubire mu rugo uryame. Uzatuma nzakwereka kuri nyoko kugeze kundeba. Mama se azamfasha kuza kukureba. Kuzimbwira nabi. Nshaka nkubwire nawe nawe. Papa ndakagobye ndi kugukora. Ukareba ko ukijyana ubundi. Uri kubona ntashobora kwijyana. Papa reba ibyo nakubwira. Ibiki? Ibiki? Mumeze mute? Mama yangu, game over. Papa mu ntoki yasetse. Ese abantu bakora ibi ni ibirenge muri. Uzi uri gukwirata. Baza kutubwira ngo papa wakora mu kazi ka leta none. Bite byanyu basha. Jonathan se rega wajya Erega gutwirata. waza kwemera n'ibibi Erega muri. reka nkubwire iyo uri umukire uba uburenze Imana. Uyu ni umukobwa. Nyine ntavuye kureba Ubuse ni ukire Uyu kiburi ni umukobwa. Uburyo se mwakigira gutyo. Reba kuntasa. Uyu ni umukobwa kwa Karoli wazanye Ino kabutura papa warayigira wowe. Iyo nta nubwo yaya. Iyi kabutura yayambaye 45000. Papa reka nkubwire. Barasekere pe. Yesu. Kwemera burya ni kunaza. Arafite ahubwo. Ntakikura hasi. Kandi ari ibisanzwe. Wagira Divina aransekeje pe. Atwemera. Ndebera. Ahubwo nawe murarwana mu miferege. Uretse amazi amwe. Uretse amazi amwe. Wahagurutse. Amazi amwe ho gakeya. Turahita tugenda. Amusije mukagenda se cyangwa N'ubundi. Ubundi mwebwe mwagiye muri kunshaka we. Ubundi mwagiye muri kunshaka mwahagaze aho ngaho nk'umumariri. Iyi pirimusi. Karoli kuva yavuka ntayo yari yanywa. Iyi pirimusi. Mwagiye. Wanywera. Mwareze amazi mukagenda. Ubu uri kunsebya. Njyewe iyi pirimusi Karoli kuva yavuka ntayo yari yanywa. Ubundi wowe ibyo ni ibiki uri kuvuga wamenye ko bakinahaye. Twigendere mukagende. Divine we shaka tugusezere. Sha basi ntimuzansebye. Gusa twabura. Wabura. Basi mwaracecetse. Tibabwe kwigendere musigane mu Rwanda mu Rwagwana. Murabe. Papa we. Ureke urwo wa Rwanda ugiye kurira. Uri kubona ukuntu muri kunsebya. Ku gacupa usomeho. Papa agiye nihanganye kenshi pe. Ku gacupa usomeho. Iyi ni pirimusi. Reka nkubwire papa. Ngiye nihanganye kenshi. Uri kumva? Narakwihanganiye nk'umubyeyi wanjye nanga kukubaha. Kwihanganira kuko narakubyaye. Nutanyumvira uzumvira nde? Ibyo si uri kubibwira nde? Aho bigeze njyewe papa sinishimiye kuzana nk'umwensebe uri kumva? Wowe. Genda Ninde wagusebeje? Ndagiye nishake n'urugo rwawe. Uruvamo ndabwira mama rwigenda kuko uriya mugabo ntabwo umwishe papa reka nkubwire. Uransuzugura. Ubashe kuzinjira mu ishuri abanyeshuri bose bavuze induru. Mama ari kugushaka. Tumuhamagare kuri telefone. Wowe nande papa wowe uransebeje. Njye ntabyo papa njye ntabyo njyewe uri no kumbwira njye uransebeje. Papa njyewe wapi wapi ariko Mama yangu, game over. Mwenye.